Buddha inkuru y'umuntu washakaga amahoro yo mu mutima. Buddha inkuru y'umuntu washakaga amahoro yo mu mutima. Muraho neza abakunzi bacu kuri Akawe Update. Turabashimiye cyane kuba mukomeza kudushyigikira no kudukurikira umunsi ku wundi. Niba uri mushya kuri iyi channel, ntiwibagirwe gukanda kuri subscribe, unakande like usangiza abandi, kandi usangiza abandi iyi video. Kandi usugire igitekerezo cyawe muri comment kuko bidufasha gukomeza kubagezaho ibiganiro bifite umumaro n'ubwenge. Uyu munsi tugiye kuganira ku nkuru yihariye cyane, inkuru itari y'amateka gusa ahubwo ari isomo rikomeye ku buzima bw'umuntu wese ushaka amahoro y'umutima. Ikiganiro cyacu gifite umutwe ugira uti Buddha inkuru y'umuntu washakaga amahoro y'umutima. Ni inkuru y'umuntu wari ufite byose yakwifuza ku isi, ubukire, icyubahiro, n'ubutegetsi, ariko agahitamo kubireka byose yashaka ikintu kimwe gusa, amahoro y'umutima. Gumana natwe kugera ku mpera kuko iri somo rishobora guhindura uko ubona ubuzima bwa buri munsi. Ubuzima bwa Buddha mbere yo guhinduka. Buddha yavutse yitwa Siddhartha Gautama, avukira mu muryango w'ibikomangoma. Se yari umwami Siddhartha yavutse ari umukire, umunyacyubahiro, kandi afite ejo hazaza heza. Nta kintu na kimwe yaburaga, yari afite inzu nziza, abakozi, ibiryo byiza, imyambaro myiza n'ubuzima bwiza. Se yashakaga ko umuhungu we atazigera abona ububabare bw'isi. Yabujije kubona abarwayi, abakene, abasaza n'abapfu. Yarabayeho mu buzima bw'akataraboneka, aho ikintu cyose cyari cyiza kandi cyoroshye. Ariko nubwo Siddhartha yari afite byose, umutima we ntiwari ufite amahoro. Yahoraga yibaza ati, ese koko ubuzima buhora uko gusa? Kuki nubwo mfite byose numva hari ikibuze? Umunsi umwe Siddhartha yasohotse mu ngoro ye, abona ibintu bitatu byahinduye ubuzima bwe burundu. Yabonye umuntu ushaje, abona umurwayi, abona n'umuntu wapfuye. Ibyo byamubereye ihungabana rikomeye cyane. Yahise asobanukirwa ko ubukire, ububasha n'ubwiza bidashobora guhagarika gusaza, kurwara no gupfa. Nyuma yaho yabonye umuntu w'umunyakuri, w'umunyabwitwararike, wari ucecetse, utekanye, usa n'ufite amahoro. Icyo gihe Siddhartha yaribajije ati, ese amahoro nyayo yaba ataboneka mu by'isi ahubwo akaboneka mu mutima? Siddhartha yafashe icyemezo gikomeye, yaretse ubwami, ubukire n'umugore n'umwana, ajya gushaka amahoro y'umutima. Ibi ntibyabaye byoroshye, ariko yumvaga ko adashobora gukomeza kubaho azi ukuri ariko akakwirengagiza. Yabayeho mu buzima bugoye cyane, yiyima ibiryo, aryama hasi, agerageza uburyo bwose bwo kwiyanga ngo abone ukuri, ariko yaje gusanga kwica no kwishimira byose byombi bidatanga amahoro. Nyuma y'imyaka myinshi, Siddhartha yaje gusobanukirwa isomo rikomeye cyane. Amahoro aboneka mu nzira yo hagati, atari mu kwiyanga cyane kandi atari no mu kwishima cyane. Yicaye munsi y'igiti cyitwaga Bodhi Tree, yiyemeza kudahaguruka atarabona ukuri. Nyuma y'igihe kinini cyo gutekereza no gutuza umutima, yageze ku kumva ukuri k'ubuzima, ahita aba Buddha, bisobanura uwakangutse. Buddha yigishije amasomo menshi, ariko ingenzi muri yo ni nayo: ubuzima bufite umubabaro, ariko umubabaro ufite inkomoko. Ubuzima bufite umubabaro, ariko umubabaro ufite inkomoko. Icyifuzo kirenze urugero ni isoko y'umubabaro. Icyifuzo kirenze urugero ni isoko y'umubabaro. Umuntu ashobora kwigobotora umubabaro. Inzira igana ku mahoro ni ugutekereza, kwifata no kugira impuhwe. Yigishije ko amahoro adaturuka ku byo ufite, ahubwo ava ku byo utekereza n'uko wiyumva. Uyu munsi abantu benshi biruka inyuma y'amafaranga n'icyubahiro. Ni ibintu byo kwiyerekana, ariko amahoro yo mu mutima akabura. Inkuru ya Buddha iratwibutsa ko ubukire butarimo amahoro ari ubusa. Ibyo dutunze bitadufasha iyo umutima udatuje. Gutuza, gutekereza no kwigira ku buzima ni ishoramari riruta ayandi. Bakunzi bacu ba Akawe Update, inkuru ya Buddha itwigisha ko amahoro y'umutima ari wo mutungo uruta iyindi yose.
ushobora kugira bike ariko ufite amahoro ukaba uri umukire kurusha ufite byinshi ariko umutima waracitse intege. Mbere yo gusoza ntiwibagirwe gukanda kuri like, usangize abandi iyi nkuru, kanda subscribe niba utarayikora, kandi usugire comment utubwire isomo wakuye muri iyi nkuru ya Boda. Turabashimiye cyane kudukurikira, mukomeze mushaka amahoro mu mitima yanyu kuko ari ubuzima nyabwo butangira. Tuzongere tubane mu kindi kiganiro kuri Aka Update.